ndishimye kuba ari umukinyo mukino wa mbere tukaba twegukanye intsinzi kandi no ntsinzi ari ikenewe cyane cyo navuga ndimo kwiadapta n'abagenda bagenzi banje kuko systeme ntago nari nyimenyereye cyane ariko ino match hari cyo nkuyemo bashije kwameliora muri systeme yabo mbaje gukuramo muri systeme yabo ndakeka match itaha bizaba bimeze cyane kurushingiye twamanyamanza hanze ntago aruri tayari neza twabanatsinze no kuza mu myitozo ibyari bitumye kererwa ubu byarakemutse byatumye kererwa murabizi ni byangombwa nari ngiye gushaka ninyemerera gukina kuba ndi mu kibuga nkwambaye mu kibuga nuko byarangiye ibyo ibindi bya match byo ni bya coach ntago nabijyamo cyane kuko coach ni udesida nanubwo nakoze imyitozo myinshi n'abagenzi banjye n'iminota ma icyizera ngaragarije biranshimishije cyane buri umwe mu bakinnyi b'abinternational ikipe y'igihugu ugarutse hano mu Rwanda harimo imirushanwa rya shani hari ibyatumye udakinira ikipe y'igihugu mu minsi yashize ubu byibuze uri kuri ni ku buryo abanyarwanda bakwizera ko uretse no gufasha Rayon Sports n'ikipe y'igihugu mu minsi iri imbere wakinira icyo navuga ku byavugwaga ngo mfite ibibazo njye ku by'ukuri ibibazo mfite ntabwo mbizi njye ndi clean ku ruhande rwanjye ibituma ntakina njye ntabwo mbizi ariko ndakeka bishobora kuba byarangiye bitewe n'uko abayobozi bamwe na bamwe bambyira ariko ndakeka byararangiye ariko ibyo ngibyo ndumva mwabibaza abadukuriye ubwambere uje gukina mu ikipe ya Rayon Sports igeze kwifuza ntiwayikinira uyijemo murarushwa amanota ni ikipe ya Pere Football Club champion y'u Rwanda urayizi birashoboka ko Rayon Sports yatwara igikombe kuyibona birashoboka cyane kuko n'umwaka ushize baragitwaranye twabarushaga amanota 12 baragitwaye n'ingi birashoboka kandi byashimisha noneho kuba tugitwaye ndimo so ndumva ari ibyo ngibyo